Nakumwemwe. Zamuka ngo mbone Yesu. Iyo wurize amacunga ko ari icy'umukobwa yacutuza wagapfa we wakatu urakabura inka zikinze gakombe bara kazitina kamwe gashize gakombe bara kazitina kakubita uruzuru mu zutu rwa kagakoba kawe mbona ari ako gasoko. Karibu. Reba, kandi buriya bariya bari barimo abakiriya. Tubanze twihembe tugaruke nyuma. Ariko babanze bankorere iyo nkoko nyirya, ndanashonje. Chérie, mfite ifimba. Nanjye ariko ndashonje. Mfite ifimba. Ah, ah, ndashonje. Basi mbanza. Oya. Ntukagire icyo utanga ngo ntukagire icyo wimana, kandi Uwiteka arakiguhereye ubuntu. Nene waya zizamara datayine zabere mama nene waya nene waya jizimora datayine zabere mama mbuko Uwiteka ari kuvugana nawe aya magambo ngo uri umwana mwiza, uri umwana mwiza. Impamvu yaguhaye agasura keza ni ukugira ngo uri kumva, ni ukugira ngo ujye ugakoresha ibyo Uwiteka ashaka. Haleluya.